Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Iyi ni indirimbo "Said I Love You But I Lied", nakubwiye ko ngukunda ariko narakubeshyaga. Ucyumva amagambo uhita wumva ari ibintu bicanganye, ariko urasobanukirwa, ni indirimbo nziza cyane. You are welcome. Indirimbo nziza cyane ya Michael Belton. Uri nka buje, urukundo rwawe rutera ibishashi nk'iby'umuriro utwika mu zuba, mu muyaga ndetse no mu mvura. Rabagiranisha urumuri rwawe mu mutima wanjye kugeza ku musozo w'ibihe. Waje nk'umuseso mu ijoro ndetse urabagirana nk'izuba. Mu nzozi zanjye waje mu buzima bwanjye, uri umuntu umwe rukumbi hano ku isi, uri umuntu umwe rukumbi. Nakubwiye ko ngukunda ariko narakubeshyaga, kuko urukundo niyumviramo rurenze cyane ibyitwa urukundo. Nakubwiye ko ngukunda ariko rwose naribeshyaga, kuko ukuntu niyumva birenze cyane rwose icyo nita urukundo. Nakubwiye yuko ngukunda ariko narabeshyaga. Njye na roho yanjye naragerageje. Ni gute amagambo yo mu mutima ashobora gusobanura ibi bintu? Ubu ni uburyohe nk'ubw'ijoro, kandi ni ukuri koko ni wowe nabashije kuba nabona. Hari impamvu nyinshi n'inzira nyinshi, kandi ubuzima bwanjye bwarongeye buratangira. Ndagukeneye iteka, kandi iteka nkeneye ko umpora impande. Uri umuntu umwe rukumbi. Nakubwiye yuko ngukunda ariko narakubeshyaga, kuko ibi ngibi birenze urukundo niyumviramo imbere. Nakubwiye yuko ngukunda ariko bisa nkaho nibeshyaga rwose, kuko ibi ngibi ni ibyiyumviro bikomeye cyane. Nakubwiye yuko ngukunda ariko narakubeshyaga. Indirimbo nziza cyane ya Michael Belton, indirimbo inogeye amatwi, kuko adusobanurira yuko urukundo yiyumvamo rwose atashobora kurusobanura, aba abona ari ukubeshya. Indirimbo nziza cyane. Keep enjoying, like and share to your friend this translation. Waje nk'umuseso mu gicuku cy'ijoro kandi urabagirana nk'izuba. Mu nzozi zanjye ndetse no mu buzima bwanjye uri umuntu umwe rukumbi niyumviramo. Nakubwiye yuko ngukunda ariko rwose narakubeshyaga, kuko urukundo niyumviramo rurenze cyane urwo mba mvuga. Nakubwiye yuko ngukunda ariko narakubeshyaga, kuko uru rukundo niyumviramo rurarenze cyane. Nakubwiye ko ngukunda ariko narakubeshyaga, kuko uru rukundo rurenze amagambo navuga. Narakubwiye ko ngukunda ariko narakubeshyaga. Iyi ni indirimbo nziza cyane ya Michael Belton. Enjoy the song, subscribe my channel, like and comment. To this interpretation. You are welcome.